Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe bakunzi ba Rwanda Gospel TV. Mbanje kubasuhuza kandi nejejwe n'Imana muri iki gitondo no kuvuga kugira neza kwayo. Maze iminsi turimo dukurikirana inyigisho z'ibihembo by'abakozi b'Imana, abantu bakorera Imana, ku makamba abantu bazambara, aho twibukiranya ikamba rya mbere ari ikamba ry'ubugingo, ikamba rya kabiri ikamba ryo gukiranuka, ikamba rya gatatu ikamba ry'ubwiza, ikamba rya kane ikamba ritabora cyangwa ritangirika, ikamba rya gatanu ikamba ry'umunezero. Tugiye uyu munsi rero tugeze ku ikamba ry'umunezero. Niyo mpamvu dusenga Imana ngo n'umunezero wayo kandi umunezero wuzuye. Imana yo mu ijuru itagira uko igenza, igira ibyo ikora ku buzima bwawe. Imana yo mu ijuru hari ibyo yakora uyu munsi, hari ibyo yakora ejo, hari ibyo yakora mu bihe bizaza, ariko icyo nzi neza ni uko Imana yacu ibyo igambiriye gukora ku buzima bwawe ni byiza gusa. Haleluya. Ndagushimiye Uwiteka mwami w'abami, nzamuha izina ryawe muri iki gitondo uvuga ngo uwera. Nyemerera kugira ngo abantu bankurikiye muri aka kanya bahabwe umugisha uva kuri wowe mu izina rya Yesu. Mejero buri imbaraga zose z'umubi Satani, buri myuka mibi y'abazimu n'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni itsindwe. Mwami wanjye Nyir'ingabo, ndavuga ngo umunezero uri kuri mu bana bawe, ndavuga ngo reka kuri ibi bihe ndetse n'ibihe bizaza, kandi uyu munsi tubere umunsi w'icyitegererezo mu minsi yose dufite imbere yacu mu izina rya Yesu, amen. Rero turacyaganira ku ikamba ry'umunezero nk'uko nibo mbibutsa amakamba kuko twagiye tuyaganira. Turi ku ikamba rya gatanu ariryo rihabwa ababwirije abandi cyangwa se abazanye benshi kuri Kristo. Iyo ni ikamba ry'umunezero. Kubwiriza biraryoha, ariko noneho hari ikamba uzambara wowe uzana abantu kuri Kristo. Nanone ababwirije benshi kuri Kristo cyangwa se abahinduye abantu mu gukiranuka, nibyo byiringiro by'abantu bitajya birangira. Iyo ubwirije umuntu akava mu byaha, ndagira mubwire ngo imbere y'Uwiteka w'Imana icyo ntabwo kize yakibagirana. Reka tujye mu byanditswe byera mu Batesalonika abambere ibice byaho 2 umurongo waho, reka tuvuge ku murongo wa 19. Abatesalonika ibice 2 umurongo wa 19 aravuga ngo iki? Aravuga ngo ibyiringiro byacu ni iki, cyangwa ibyishimo byacu, cyangwa ikamba ryo kwirata? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu ubwo azaza, kuko ari mwe cyubahiro cyacu n'ibyishimo byacu. Ikamba ry'ibyishimo cyangwa ikamba ry'umunezero ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaba aje. Hari umunezero uzaba udasanzwe, n'umunezero utazigera wamburwa, n'umunezero uzabana ibihe byose. Ni ikamba duhabwa kubwo abenshi twabwirije. Niyo mpamvu nkwifuriza iri kamba nshuti yanjye, kandi uwo munezero utangira kubona ukiri muri iyi si, ndetse ukazanawubona mu bihe byose. Haleluya, haleluya. Hanyuma y'ubu buzima, hanyuma y'imibereho, hanyuma y'ibi bihe, dufite ibindi bihe byiza bizaza igihe cyo kuza cy'umwami wacu Yesu Kristo. Tuzafata ikiriye, dufata inyigisho, twige uburyo abantu bazabayo mu ijuru, uburyo ubuzima buzaba bumeze mu ijuru. Ariko ubu niyo ntangiriye ahangaha. Iri kamba ni ikamba abantu babwiriza benshi, ni ikamba abakozi b'Imana bazamba. Niyo mpamvu ngukumbuza gukorera Imana, niyo mpamvu ngukumbuza kugira ngo ube imbere y'Imana, niyo mpamvu ngukumbuza kugira icyo ukora mu gihe nk'iki ngiki. Haleluya. Iyo ni ikamba nkwifuriza nshuti yanjye wowe uneze amatwi muri aka kanya. Nanone Daniel arongera akarivugaho iryo kamba mu gitabo cya Daniel ibice byaho 12. Igitabo cya Daniel ibice 12 naho bararivuga iryo kamba, tubavugire rimwe. Daniel ibice 12 umurongo waho bwahera ku murongo wa bahera ku murongo waho wa 3. Cyangwa se reka mere nishaka mere ku murongo wa mbere. Daniel ibice 12 umurongo wa mbere arambwira ngo Daniel yerekwa iby'iminsi y'imperuka
maze icyo gihe Mikayeli wa mutwaro ukomeye ajya ahagarikira abantu bawe azahaguruka. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho wakagera icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa. Cyari igihe cy'umubabaro mu minsi ya nyuma, igihe cy'umubabaro, igihe cy'agahinda, igihe cyo guhekenya amenyo, igihe cy'amarira, igihe cy'abasambanyi, igihe cy'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni n'abasenga ibishushanyo bose bazaba bababaye cyane. Ngo ariko abitiriwe izina ry'Uwiteka, ngo ariko abantu bawe, ngo hari abazinjira mu gihe cy'umunezero, hari abazinjira mu gihe cy'umunezero, nibwo bazatangira kwambara, bazabambaye iryo kamba ry'umunezero. Niyo mpamvu ibyanditse bivuga ngo muri icyo gihe cy'umubabaro, umubabaro utarigeze kubaho. Niyo mpamvu gukangurira nshuti yanjye utarakira Yesu ngo abe umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ujye mubwire ngo iki gihe cy'umubabaro kirakwegereye ndetse kiregereje ku buzima bwawe. Nta wundi wakuruhura uretse kwizera Yesu akaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, kugira ngo n'umunezero utazarangira. Mu izina rya Yesu, mbere yo kugira ngo ngire ikintu nkora, ndashaka kugira mbanze ngo usengere. Wowe urimo uranyumva aka kanya, wowe urimo urankurikiranya aka kanya, ntabwo urakira Yesu ngo abe umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndagira ngo ubwire ngo aka kanya Imana yo mu ijuru, aka kanya Imana nsenga, aka kanya umwami w'abami, aka kanya Imana isumba byose, aka kanya Imana ishobora byose yiteguye kugira ngo iguhe nawo munezero. Subiramo aya magambo uti: mwami Yesu, nje imbere yawe muri aka kanya ngusaba umunezero ubonerwa mu gakiza, ngusaba umunezero w'abana b'Imana. Vana amazina yanjye mu gitabo cy'abarimbuka, uyashyire mu gitabo cy'ubugingo buhoraho. Kubera umunsi wa none ndakishijwe. Watuye magambo, wakiriye imbaraga, wakiriye impano y'umunezero, munezero w'abana b'Imana, munezero uzaza ukagukura mu gihe cyo guhekenya. Ngo mu minsi y'imperuka abantu bazabahekenya amenyo, abantu bazafite umubabaro utarigeze kubaho. Ngo ariko icyo gihe ari igihe cy'umubabaro utarigeze kubaho uhereye mu gihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Kubera igihe isi yabereyeho kugeza icyo gihe hazariho umubabaro. Ngo ariko nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo mu gitabo cy'ubugingo bazarokorwa. Ngo kandi umurongo wa 3, kandi benshi bo muri bo bazaba barasinziriye mu gitaka bazakanguka. Benshi bazaba barasinziriye bazakanguka, bamwe bazakangukira ubugingo buhoraho, abandi bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka ryose. Abo ngabo ni abatarigeze bamenya iby'agakiza, bamenya iby'umwami wacu Yesu Kristo. Ese wowe uyu munsi usinziriye, uyu munsi upfuye, umunsi uvuye kuri iyi si, wowe ingororano yawe ni iyihe? Wowe wajya mu baha umunezero cyangwa wajya muri ba bantu bazazukira mu gukorwa n'isoni? Haleluya! Niyo mpamvu ngukumbuza wakira Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kandi abanyabwenge bazarabagirana nk'umucyo wo mu isanzure ry'ijuru, n'abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Ndimo ndavuga ku ikamba ry'umunezero, ngo abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri ibihe n'ibihe byose. Niyo mpamvu nanjye umunsi ndagukumbuza nshuti yanjye, hindukira urebe aho uhagaze uyu munsi, ibihe urimo bimeze gute, imibereho bimeze gute. Ese iri jambo nturyumva ukarisiga aho ngaho? Rero nagira ngo ufate umwanzuro nawe uzabe muri aba ngaba bazazukira umunezero, batari abazakorwa n'isoni. Umurongo wa 4, nuko Daniyeli bumba igitabo ugifatanishe ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Benshi bazajarajara hirya no hino, kandi ubwenge buzagwira. Ibyo bihe turimo abantu barajarajara, abantu ntibafite ahantu bahagaze, ariko ngufitiye ibanga. Wowe wumvise ubutumwa, fata umwanzuro, umenye ngo uyu munezero nawe wakugeraho, nawe wawakira mu izina rya Yesu. Birababaje kuba bari muri iyi si, noneho n'igihe cyo kuza kuruhurwa, n'igihe cyo kuza kumukiza ugakomeza ukababazwa. Nagiye ngubwire inshuti yanjye, uyu munsi wa none
fata iya mbere. Imana yo mu ijuru igiye kuguha umunezero, izaguha umunezero muri iyi si, kandi noneho na nyuma y'ubuzima nanone uzongera uhabwe umunezero nk'abana b'Imana. Ndagushimiye mwami mwiza, ndagushimiye Nyiringabo mwami w'abami, kubw'umunezero uhaye uwo mwana, kubw'umunezero uhaye uwo mwana w'umukobwa, umumama, umupapa, umusore, iyo nkumi, mu izina rya Yesu waha umunezero wawe, kuko niko utubwiye ngo hanyuma y'ibi bihe bizaba ibihe biruhije, ibihe bigoye, hari ikindi gihe, igihe cy'umunezero. Icyo nicyo usabira abana bawe, nanjye nicyo nsengera, kugira ngo itorero ryawe, kugira ngo abitiriwe izina ryawe batazakorwa n'isoni, guhera uyu munsi wa none kuzageza iteka ryose. Mana usuka uwo munezero, twakira uwo munezero, umunezero utazarangira, mu izina rya Yesu, amen. Amahoro ya Kristo abane nawe, kandi Imana ikugirire neza, amen. Turabakunda cyane. Ushobora kuba ukeneye telefone yanjye, 0788430085. rero dushoje inyigisho igendanye n'imirimo dukora uyu munsi, kuzahemberwa ariyo makamba tuzambara. Nongera kukwibutsa ngo ikamba rya mbere ni ikamba ry'ubugingo buhoraho. Abo ngabo ni abakunda Imana, abo ni abakiriye Yesu akamwamira umukiza w'ubugingo bwabo. Ikamba rya kabiri ni ikamba ryo gukiranuka. Abo nabo ngo nabakunze kuboneka imbere y'Uwiteka umwami Imana, bakanga bagakora ibyiza ndetse bagakiranuka ku gato no ku kinini. Rero ndakwifuriza kugira ngo urwo rugendo nawe urugendo ruzarusohoreze muri wowe. Ikamba rya gatatu ni ikamba ry'ubwiza ry'abantu bayobora abandi, ariko bakaba n'intangarugero, ubwo twabonye muri Petero wa mbere ibice 5 umurongo wa 2 ndetse kugeza ku wa 4. Nanone ikamba ritabora cyangwa ritangirika twanye mu Bakorino ba mbere ibice 9:25-27. Iryo ni ikamba ry'abantu bavuye mu byaha, batandurishije imibiri yabo ibyaha. Ikamba duherukiyeho ni ikamba ry'umunezero, ari ryo kamba Uwiteka yateguriye abagaruye benshi cyangwa babwirije benshi, bakabazana kuri Kristo. Babo ngabo bazabona umunezero, kandi umunezero w'ibihe byose. Rero twasomye muri Daniel ibice byaho 12 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4, ndetse no mu Batesalonika ba mbere ibice 2 umurongo wa 19 n'uwa 20. Ndakwifuriza ibyo byiringiro. Imana mu ijuru iguhe umugisha, kandi ntusoze udakoze subscribe kugira gukurikira izi nyigisho zacu. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha, amen.